icyo mvuga ko muri uru Rwanda nta muntu wari wahungabana nanjye ni mu mubona nge muhite mu ruca ndatsinzwe icyo banga gushyiramo n'icyo nge mvuga ko ndi umuntu wa genocide wabuze abanjye bose ariko hakiyongera ko abandi bishwe n'inkutanyi ibyo nibyo badashaka njyewe mbonye n'umunyamahanga akaza akabyiga kuko mu Rwanda hari uruhande bugiye rumwe n'urundi ntabwo abantu bakwemera ko giye karasira nahahamutse ngo bemeze ko ari bariya babiteye mu buryo bwo guhisha ibyo bintu nibwo bavuga ngo karasira ngo ariko ngo ashobora gutekereza ubu burwayi bwo mu mutwe igihe hari ikibitera ni nk'uko umuntu urwaye isesemi hari ibyo abona akaruka ariko burya naruka bimwe mu bintu hano bandega ngo abanavuze ngo ni babi nyine kuri jye ni babi ntabwo uko mbona mushamaza ndi rudori nubwo nari nsigaranye ubu n'umusazi ndi rudori ntacyo nabigezemo uruhare sinafashijwe sinagize gute ubu murashaka kumva ko natekereza gene gute mutabanje ngo mwifuze kuko n'ubu hari nabo navuze namwe kubona bamwe ari nk'inyamaswa kuki karasira rinda gera yarakoze muri kaminuza yarabaye ahantu hose iki ni ikibazo cya sosiyete nyarwanda ntabwo ari ikibazo cya karasira wenyine kandi wenda iki cyaha cyari gikwiye gukoregwa Clinton hano muri Amerika ni wari ukwiye kuregwa iki cyaha kuregwa mufata Trump ngo muri kumubaza ngo imisoro ngo yakoze ibiki Trump ni bicyo atabahaye abademo babakarati ni bashaka kuzana ibindi bintu byo kurangaza ni kuki uyu munsi Clinton atarashinzwe icyaha cya genocide hano muri Amerika ntabwo bahari Clinton ntabwo muze yeye nagiye gusura uruganda rwe narayibonye aho inganda ziwe z'imodoka James Lington aho nagiye ngemura y'ibyuma by'imodoka bitandukanye ko adashobora kuvuga ariko murasimbira kuri Trump ngo Trump ngo yavuze ngo abirabura ngo n'abanebwe ngo bakunda ngo imibonano ngo bakunda iby'imisero ngo bakunda ibikini icyo ni cyahase ariko arimbuye abantu karasira kakanya akaba agorewe ashobora kumuvuga abanyarwanda mukanura amaso mvuye mu bucucu n'abanyepolitiki banyu bari hano hanze bose ni amabandi yamaze kuba amabandi mumenye ko isi ni igikeneye abantu ngo nuko bavutse ubu isi isigaye ikora abantu abantu barajya muri laboratwari bakarema abana uzasa na Makono uwuhe uzasa na Kagame n'uwuhe uzasa na Habyarimana n'uwuhe uzasa na Kirofa n'uwuhe uzasa na Kiporogara n'uwuhe uzasa n'igifetete n'uwuhe uzasa n'igifufomanga n'uwuhe uzasa n'igifikira n'uwuhe isi iri kuba kubikora barabica mukajya ngo abantu yo bari gukora abantu bagomba gutekereza bakabashya mu programme zatekereza kimwe ibyo bifuza nimukomeze mwose njanga arima kambareke iyo mvuze muraba ngo nabatutse reka mbareke mwikora ibyo mushaka ariko niba mudakanuye ngo murwanye amabandi murwanye abicanyi murwanye abantu babanyaga abantu bari kubakora barabacura gusa muri laboratwari bashyiramwo uko bakabagora uzabe muremure uzabe mugufi uzagire byose birakorwa abanyarwanda bari muri yesa zaza mumbabare niba hari uwo nkomerekeje ajye kwivuza agure ajye ku bitaro barebe ukuntu ari ukuntu wamugenza cyangwa bamukandisha amazi ashyushye ariko inzozi nk'izo muzivemo isi ya none iratandukanye menya ko uri kwidunda ubasha gukora umuntu usa nawe umeze nkawe bigakunda ibindi muvemo ubugoryo muvemo fata intwaro mu Rwanda mwabara Imana Imbabarire n'Ukuri Ndacumuye.